Ikaze witwa nde? Shimimana Abubakar. Shimimana Abubakar. Shimimana Abubakar usengera mu Islam. Usengera mu Islam, uri Muslim? Uri Muslim? Watuzi ko utari Muslim ko uri mu Kristo. Nta kibazo ngo uri Muslim ko uje kubariza abakristo cyangwa Kubaza ikibazo ntajya neza kurikije nuko nigishwa. Ikibazo cyane kiragira giti ni kubyerekeranye no kuzana abagore babiri cyangwa se urenze umwe muri rusange. Hari ahantu tujya twigishwa ati kugira umugore umwe ni byiza, kugira umugore umwe ni byiza. Ahandi tukigishwa tuti hari ukuntu mujya muvuga muti kugira irari ugize irari nugira irari uzamurongore. Wewe nuko ndi kubisobanura nabi hari ukuntu abantu ndi kubavuga nabi ariko ni ibintu muzi ko bibaho. Kabazanye ese ukurikije imiterere hano y'isi wenda ku ruhare rwanjye, niba umbwiye ngo uko hari aho mujya musoma ati muri Salomo ngo yazanye abagore 100 wagera ukavuga ati uzanye abagore barenze umwe nta kibazo. Nkavuga nti ese hano ahangaha ko muri aba mama umugore ushimishwa nuko umugabo yazanye umugore wa kabiri ninde, kugira ngo fitira ive ku mitima y'abantu, icyo ushaka kibe kuri mugenzi wawe. Niba wifuriza ibyiza bibe kuri kanaka nkuko ubyifuriza. Ese abo bantu mwasobanura muti? Sasa ndugu yangu, sasa mvani wa Bakari, kwanza kitu cha mbele Qur'ani hayamurishe ntabwo itegeka Muislamu wote, Muislamu wari wese paka awe wanawake gushaka umugore urenze umwe. Hapana, oya si itegeko. ntabwo ari itegeko. Yego, ukiweza iyo bishoboye oa shaka, na sababu iko kandi hari n'impamvu zawe zitumye ushaka umugore wa kabiri. Sababu sisi Waislamu, Kweko tuka Waislamu, mimi jewe urugero niko Muislamu, ndi Muislamu muhubiri, kandi nkaba ndavuga butumwa, afite umugore umwe, afite umugore umwe na wa kabiri uhari kabisa, ariko nimbona amafaranga ndazana wa kabiri. bigaragaza ko yanari kuzana wa kabiri kubera ubushobozi. Surabona gasozi ndatu ndazana wa kabiri. Sasa ukubije rero na Biblia haikatazi kuoa wa pili, nta nubwo inabuza gushaka umugore wa kabiri, nayo Biblia oya kuvayo 21 umurongo wa 10 kuva igice cya 21 umurongo wa 10 umutwe w'amagambo. Andi mategeko y'Imana haragira hati namuharika ndegereza, namuharika guharika no gukora iki? Uzana undi mudamu. Muze neza, ntagabanye ibyo kurya bye n'imyambaro ye. uwo mugore wa mbere komeza bako ayo ni amategeko yo guharika. Bamuhaga ibiro bibiri, ayo ni amategeko yo guharika. Yego, icyo cya mbere nusa n'umugore bagusaba iki? Ntugagabanye ibyo kurya bye. Uwa mbere bajyaga arya ibiro bibiri, ntuzitwaze ngo azanye wa kabiri azajya arya inusu. Uzagwa nyuma ibiro bibiri uko yaryaga. Komeza. Ari n'ibihe byo kuryamana n'imyambaro ye yego, ndetse ntamwicire n'igihe. sawa, kuko n'imyambaro yajyaga umuha uzagumye wimugurira, kandi n'igihe wajyaga umuha niba wabagabanyije iminsi 3 iyo ni Biblia. Abakristo mu murongo nabwo banawumva. Qur'an igice cya 4 umurongo wa 3 aragira ati yego, nimutinya kubera mu mpfubyi, nimurongore mu babashimishije mu bandi bagore babiri, batatu cyangwa bane. Nimutinya kubera abo
umwe ni uburenganzira Imana yatanze. iyo umuntu atinya kubaringaniza ko wajya muri statware 3 ugure ubufariya ubu ugure superi iyo byakura n'ibyo ngibyo wirogorera kumana n'umugore niyo wumva nawe cyane benshi kuri gutinya kubaringaniza umwe akenshi bijyana yego mu mibonano cyane mubona niba upipa n'uwa mbere wa kabiri wamushyira ushaka akora iki amumarira iki amupipa kumalizia yego sheria ya Mungu amategeko y'Imana haitafurahisha kila mtu. Ntabwo amategeko y'Imana azango aje kunezeza abantu bose kwa kwisi hano kwisi turi mu geragezo Imufurahishe mwanamke kugira ngo umugore ndamutse ngo nshatse akababara no se umugore iyo abyara ari guseka ibise bya gufasha kubyara abari guseka Mungu akasema pombe haramu. Imana igivuga ngo inzoga kirazira Inafurahisha kila mtu. Wese buri wese arishima twese tuzireba kandi tuba dushaka kuzinywa aho ukora iteko ry'Imana turabireka gusambana kirazira bose bashaka gusambana tubereka kubera Imana sheria ya Mungu amategeko y'Imana ikateremuka yo yaje kwa wenyewe wanakubali arababyemera na wenyewe wanakataa abandi bigomeka ndio kuoa none no gushaka kuna wanamke wanaipokea arabagore batakira hari n'abandi batabyakira ndio sheria ya Mungu inaenda uko nuko amategeko y'Imana agenda kwano kwisi turi mu geragezo tugomba kugeragezwa kandi tukihangana sibyo numvikanye ibindi bisigaye uzayibaze mu musigiti ko ibi hano turi kuyirebana na Bibiliya sibyo karebana na Bibiliya se niba ari byo musigiti wa shehe dufite wa shehe yakureba shehe ufashe uno musore koko ari umuislamu ujye mufasha kugira ngo dukomeze gahunda arundi mfite kibazo niba nawe ufasha ku Kristo wewe twashaka kwera Kristo ateje ariko mwibaza ku Islam